Reka tubasuhuze tunabaye ikaze kuri YouTube channel amategeko yacu. Ni urubuga tuganiraho amategeko. Ni urubuga rugufasha kugira ngo umenye amategeko, uyungure ubumenyi mu mategeko nta kiguzi, ndetse unabisangiza abandi nabo bamenye amategeko, kugira ngo mujye mubasha kumenya uko mwitwara mu bibazo by'amategeko abantu bahura nabyo umunsi ku munsi. Uyu munsi turaganira ku kibazo twagejejweho n'umwe mu badukurikira. Wavuze ati twa dufite ikibazo n'umwana hamwe n'abavandimwe be bafite papa wabo, mama wabo yarapfuye basigara na papa wabo. Papa wabo ndetse nawe ni umusaza arashaje ariko aracyariho. Ikibazo bavuze bafite, baravuze ngo papa wabo asesagura umutungo cyangwa se arawangiza, arawutagaguza, yirirwa mu kabari asengerera abantu, aragurisha amatungo, aragurisha imirima, ntagira ikintu avanamo gifitiye akamaro cyangwa se gifitiye umuryango akamaro, ahubwo akajyana mu kabari agatagaguza, akirirwa asengerera abantu buri munsi, imitungo yose yarayimaze. Cyane cyane ko tuzi ko twabivuzeho mu itegeko ry'izungura ko iyo umwe mu bashakanye apfuye, usigaye ntiyongere gushaka, yegukana imitungo yose, noneho agasigara arera mu babana. Imitungo nibyo niye, niwe wayisigayemo ariko arimo kuyitagaguza. Abana akavuga bati dufite impungenge ebyiri. Icya mbere, iyi mitungo araza kuyimara, tuzazungura iki? Akavuga ati nubwo atanayimara ariko nawe ubwe ashobora kuzatubera umutwaro, kuko nakomeza kuyitagaguza. Twari twitunze dufite ibintu bidutunze, ariko iyi mitungo nayimara yirumugwa mu kabari yihera abantu ibintu ngo bitwarire, twe tugasigara inzara itwica kandi tutabuze imitungo, ni ikibazo gikomeye cyo kubura ibyo tuzungura. Amasambu yaragurishije ibintu byose. Icya kabiri, nawe ubwo ashobora kutubera umutwaro, bigasaba ko dusigara tumwitaho nk'abana kandi ari we wari ufite n'ubushobozi bwo kujya mpamvu atwiteho nk'umubyeyi wacu. Aha akavuga ati ese uyu munsi amategeko avivuga ku iki? Iki kibazo dufite uyu munsi amategeko agikemura gute? Mutugire inama, muduhe ikiganiro n'abandi babifite babimenye. Nibyo koko uyu munsi wenda uyu nguyu n'abana bafitanye ikibazo n'umubyeyi wabo. Ariko hari n'ahandi noneho usanga umugore n'umugabo ari we bafitanye bene nk'iki kibazo. Ugasanga umugore aravuga ati umugabo wanjye umutungo arawusesagura, umutungo wanjye yirirwa awujyana mu kabari, mu by'ukuri nta kintu mu rugo inzara yaratwishe, umutungo arawusesagura kuko wenda awukoresha mu buryo buri irresponsible. Amategeko avuga iki kuri bino bintu? Uyu munsi rero biratuma tujya mu kiganiro cyacu tugane ku kintu cyitwa umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo we. Ni itegeko ry'umuryango. Itegeko ry'umuryango ryateganyije umuntu witwa ngo umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo we. Itegeko rero icyo rivuga kuri uwo mujyanama, rirabanza rikamusobanura. Umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza umutungo we ni muntu ki? Bavuga ko umujyanama w'umuntu mukuru ni umuntu ushinzwe kugira inama umuntu utagaguza umutungo we, kugira ngo ashobore gukora ibikorwa byo mu rwego rw'amategeko byerekeranye n'umutungo we. Uvuga ngo iyo bigaragara yuko wowe ufite umutungo wawe, umutungo wawe ufite uburenganzira bwawe, usus fructus abusus, donc kuwukoresha, kubyaza umusaruro, kutagaya impano byose, ariko mu gihe ubikoresha mu buryo buri irresponsible, amategeko yemera ko hashobora gushyirwaho umujyanama ugufasha gukoresha neza umutungo wawe mu buryo bwemewe n'amategeko. Bivuze ngo nta muntu ushobora kubigara ngo avuge ngo ariko umutungo ni uwanjye, uwo muntu muzana kuwongira inama ko ntawe nshaka. Itegeko ryari bivuze ngo ni umuntu ushobora kuza mu gihe biboneka ko utagaguza umutungo wawe, agashyirwaho umujyanama kugira ngo ajye abanza kugenawe inama mbere yo gukora ikintu runaka, kugira ngo wongere umutungo wawe ukoreshe mu buryo buri responsable, mu buryo butatuma utagaguza, kugira ngo ukugirire akamaro ari wowe ku giti cyawe ari n'umuryango wawe muri rusange. Gutagaguza umutungo w'umuryango cyangwa se gutagaguza umutungo byumvikana nko gukoresha nabi umutungo ku buryo bugaragarira buri wese, kusesagura cyangwa se kuwangiza mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose.
nibutse ko ibi ngibi ntago bireba gusa abantu bari mariye ushobora no kubona uri ingaragu ariko ufite imitungo ariyo wakoreye ariyo wazunguye ariyo wasigiwe niwanyu ariko ukaba uyitagaguza mu buryo abantu bose babona ko imitungo yawe irimo kwipfusha ubusa umuntu wese ufitemo inyungu ashobora gutanga ikirego asaba ko bagushyiriraho umujyanama kugira ngo agufashe gucunga iyo mitungo kubera ko uyitagaguza uyu mujyanama mbere ko tureba ukuntu ashyirwaho reka turebe ngo ubundi ashinzwe iki umujyanama turi mu ngingo ijana na 155 itegeko ry'umuryango baravuga ngo umujyanama w'umuntu mukuru agira uruhare mu bikorwa byose ashinzwe kugiraho inama uwo yunganira nko kuburana kugira amasezerano y'ubwumvikane n'abandi kugurizwa kwakira umutungo kwikuraho no kutangaho ingwate icyakora ntashinzwe gucunga umutungo w'umuntu wafasha uyu muntu rero byumvikane neza ntabwo ari manager w'umutungo ntabwo aje kugucungira umutungo ahubwo ni umujyanama nuvuga ngo wowe iyo urukiko rwabiyemeje mbere yo kugira ikintu kimwe ukora ku mutungo wawe kutangaho ingwate kuwikuraho kuburana kugira amasezerano ukora kuri uwo mutungo wawe mubanza kubijyaho inama n'uwo muntu urukiko rwa rwaragushyiriyeho byumvikane ko umuntu atari ubucunga ahubwo akugira inama ntatinze reka turebere hamwe ngo uyu muntu se ashyirwaho nande kugira ngo hangane naho abantu bashaka no kumenya cyane ngo kugira ngo bamenye icyo bakora itegeko riravuga ngo 56 article bavuga ngo umujyanama w'umuntu mukuru agenwa n'urukiko rwaho utakaguza ibye aba bisabwe n'umuntu wese ufitemo inyungu nyuma yo kumva uwo bashyingiranwe abatanga buhamya n'inama y'umuryango bivuze ngo iki rero uyu muntu watwandikiye n'abavandimwe be bavuga ko papa wabo umutungo wabo awupfusha ubusa utakaguza bagomba cyangwa se bashobora gutanga ikirego mu rukiko basaba yuko urukiko rushyiraho umujyanama mukuru umujyanama w'umuntu mukuru utakaguza ibye kugira ngo abafashe gucunga afashe papa wabo gucunga umutungo atakomeza kuwupfusha ubusa icyo gihe urukiko rwakira ikirego cyabo rugahamagaza uwo bashyingiranwe iyo ahari kuko nk'abangabo batubwiye ko mama wabo yapfuye hanyuma bakanabaza inama y'umuryango ukibitekerezaho kuko ibyo bintu buryo iyo biba mu miryango biba bizwi ntabwo ari ibintu by'ibanga umuntu ahanywera anywera muri karitsiye baba muzi cyangwa se mu mudugudu baba muzi umuntu abari umuntu wenda babazi ko akunda gusengera cyane niba ari umuntu ukunda kugurisha inka ibibanza amatungo imitungo amamodoka akabipfusha ubusa biba bizwi mu muryango biba bizwi niyo mpamvu urukiko narwo rwitabaza abatangabuhamya n'inama y'umuryango ndetse n'uwo bashakanye iyo ahari kugira ngo nabo bagire icyo babivugaho kuri bwa busabe bwatanzwe na wa muntu umuntu rero wese ufitemo inyungu icyo gihe ni wowe ugaragaza ko ufite inyungu mu gusaba ko uwo mujyanama ashyirwaho izo nyungu urazigaragaza ko zifitemo none urukiko rukamugena kuva aho rumushyiriyeho uwo muntu nta kintu yongera gukora atabanje kubijyaho inama n'uwo muntu ndetse niyo amuciye inyuma akabikora batabigiyeho inama ibyo yakoze bihinduka impfabusa turaza kubireba tugiye ku ngingo y'ijana na 157 bavuga ku nkurikizi zo gushyirwaho umujyanama ingingo ivuga iki iravuga ngo iyo urukiko rumaze kugena umujyanama umuntu mukuru wamushyiriweho ntacyo ashobora gukora ari wenyine atunganiwe n'uwo mujyanama icyakora igikorwa cyakozwe n'umuntu mukuru wenyine kandi uruhare rw'umujyanama rwari ngombwa gita agaciro gusa iyo cyangirije ufashwa bivuze ngo iki ibi bintu birasubiza ikibazo cy'abamuntu watubajije iki kibazo iyo urukiko rwamaze kwemeza umujyanama wa muntu washyiriweho umujyanama wa muntu utagaguza ibyo wa muntu uri irresponsible nta kintu yemerewe kongera gukora ku mutungo atunganiwe cyangwa se atari kumwe na wa muntu urukiko rwagiye nk'umujyanama ni ukuvuga ngo okay ashobora kuba yakoze ikintu wenda wa mujyanama atamugira inama ariko wareba ugasanga icyo kintu ntacyo gitwaye nta kintu cyangije wenda kintu mu nyungu z'umuryango aho ngaho nta kibazo umujyanama akwiye kubigiraho ariko iyo cya kintu yakoze kibangamiye umuryango kibangamiye famiye muri rusange cyangwa se kibangamiye nyirubwite wa wundi washyiriweho umujyanama kubera uburyo atagaguza ibintu bye gitagaciro
niba tuvuge ari isambu yagurishije akayigurisha kandi bitari mu nyungu cyangwa se bikabineka ko amafaranga yakuyemo yagiye kuyapfusha ubusa nta kintu yamukoreye wa mujyanama ashobora gusaba ko bwa bugure bubimfabusa kubera ko yagombaga gukora ubugure ari kumwe n'umujyanama ashobora gusaba ko yasambu igaruzwa bwa bugure bugateshwa agaciro niba hari umuntu yahaye inka tuvuge yatanze nk'impano mu buryo bwo gutagaguza imitungo ashobora gusaba ko ya mpano iteshwa agaciro uyu mujyanama agomba kumuba hafi akamwunganira mu bikorwa byose akora ku mutungo we kuko byagaragaye ko atazi kuwucunga byagaragaye ko atazi kuwukoresha neza kwa ahubwo awutagaguza ndetse bikaba byanatera ingaruka ku bamukomokaho cyangwa se ku bandi bantu b'umuryango we hanyuma ikindi kintu hano muri itegeko bavuga bavugamo ngira ngo mwumvishe ko mu bantu bemerewe kuba batanga kino kirego ni umuntu wese ubifitemo inyungu aha rero ngarutse kuri wa muntu watwandikiye kuba ari abana be bavuga bati uyu muntu ashobora imitungo tuzazungura cyangwa se imitungo twagumye kwa tuzazungura arimo kwigurisha arimo kwitagaguza deja abantu bituma bagira inyungu muri kino kibazo kaba batanga ikirego kuba uyu mupapa wabashobora kuba yamara imitungo agasigara ari umutwaro kuri wari bo bamutunze kandi ariwe ahubwo bakomeje kuba batunze kubera ko imitungo yarayifite bituma nabo bano bantu nabo bagira inyungu muri kino kibazo bikabaha karite yo gutanga ikirego basaba ko urukiko rushyiraho umujyanama w'umuntu mukuru utagaguza ibiki nizere ko birimo gusobanuka ahangaha ni ukuvuga ngo urukiko muraruregera mukarusaba yuko rushyiraho umujyanama w'umuntu runaka kubera ko umutungo wawe utagaguza hanyuma urukiko narwo rukabazo bashyingiranwe rukabaza inama y'umuryango rukabaza abatangabuhamya niba hari icyo babiziho rwasanga koko bifatika rukagena umuntu uwo muntu rero bagena itegeko rivuga ko ashobora kuva mu muryango ashobora kuva mu bana be ndetse ashobora no kuba uwo bashyingiranwe iyo ahari abo bantu nuvuga ngo niwo cyane cyane bakunda kurebwaho kugira ngo babe bavamo umujyanama uzayugira inama umuntu ngo rukuvuga ngo muri bano bana uyo twandikiye umwe muri abo bana ashobora kuba ariwe bagena akavuga ati umwana mukuru ninde ni uyu nguyu niwe tugize umujyanama papa wawe nta kintu agomba gukora ku mutungo mutabigiyeho inama kugira ngo murebe niba ikintu agiye gukora kimufitiye akamaro cyangwa se gifitiye agaciro gifitiye akamaro umuryango bashobora no gutoranya undi muntu mu bagize umuryango akaza kuba umujyanama we cyangwa se bashobora no gutoranya uwo bashakanye akaba ari we uba umujyanama we kubabonye ko we uburyo umutungo bucungamo ari buri irresponsible umutungo awutagaguza ibibazo turabizi ko bihari mu muryango nyarwanda by'abantu bakoresha imitungo nabi bakayisesagura kandi bafite imiryango ejo ugasanga asigaye yandagaye kandi yarafite imitungo kubera ku buryo yagiye yitagaguza ahangaha rero tumbabwiye ingingo z'amategeko bashobora kwifashisha mu itegeko ry'umuryango ndetse uramutse ukeneye kumenya byisumbuyeho uburyo ibi byerekeranye n'umuntu utagaguza ibye ashyirwaho umujyanama twandikire muri komenti hasi tuzagusubiza twandikire email hari email yacu mubona amategeko yacu @gmail.com hanyuma kandi ikindi tugusaba nuko ukomeza gukanda subscribe ukanakanda kuri yonzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu bicyashya mu gihe twabishyizeho reka nizere ko ikiganiro cyabagiriye akamaro nizere ko wakidusabye n'abandi bafite ibibazo bimeze nk'ibye hari icyo bakuyemo ngiye reka mbashimire mbabwira ngo ntimuzace kuri ikiganiro cy'ubutaha murakoze.